Pastor, ese umuvyimba niki? Umuvyimba ni physics, n'ubwago ni ikintu ushobora gukora. Kware ni umuvyimba, umubiri w'umuntu ni umuvyimba, urusengero rwubatse ni umuvyimba. Icaco gukina ku muvyimba rero gifite ibyaha bibiri bija gusa: gushinyagurira abandi cyangwa gukobana. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Reka gusuhuze inshuti ya gusenga everyday, nizere ko mumeze neza mu bisanzwe ko muranje Mana Kize Edouard, abari mu Rwanda Shalom, abari muri Afrika mwese mushobora kumva ikirundi n'ikinyarwanda n'ikinyamurenge. Tubaha ikaze kuri gusenga everyday, ari ku mugabane wa Amerika tubaha ikaze, ari ku mugabane wa Asia tubaha ikaze, ari ku mugabane w'Uburayi tubaha ikaze, ari ku mugabane wa Oceania tubaha ikaze. Kuko kamera za gusenga turi kumwe na Pastor aho muraho neza. Warumaze iminsi taboneka, abantu benshi bamaze igihe batubaza batese Pasiteri kuruyi. Ndababwiye ni Pasiteri ari mu bitaro, ni Pasiteri ni bamukoreye operation y'ijisho. Mana yagize neza, nagarutse navuyeyo ndikoroherwa. Ariko nabona n'undi ijisho racababara ndebesheje n'amaso iracababara. Pastor, watubwiye ko kuva muri Bibiliya yose, kuva mu itangiriro kugera mu byahishuriwe Yohana, hari ibyaha 312. Wari wagejeje ku cyaha cya 33. Ese Pastor, icyaha cya 34 mu byaha 312 biboneka muri Bibiliya niki? Ubundi twavuze ko kuva mu itangiriro kugera mu byahishuriwe hari ibyaha 320, ariko twari tugeze ku cyaha cya 33. Ubu turatangira n'icyaha cya 34. Ndabanza kwibutsa icyo cyaha cya 33 twari tugezeho. Cari icyaha citwa kwifuza. Ariko kwifuza, ndibutsa ibyo nahavuzeho. Kwifuza nta muntu utifuza kwisi, nta muntu utifuza kwisi, ariko kwifuza byonyine bigira icerekezo. Rero iyo hari icerekezo, bavuga ngo icerekezo c'ishaka ni icerekezo c'ishari. Ubundi nta utakwifuza ikintu adafite, ariko ucifuza mu zihe nzira. Hari igihe umugenzi washobora kugura imodoka ukavuga ngo reka mwegere mubaze inzira yanyuzemo kugira ngo ayibone, ukamwegera akagutekerereza ibyo yakoze kugira ngo ayigereho. Iryo ntabwo ari kwifuza kubi, ni ukwifuza kwiza. None niko bita ishyaka. Ariko hari ukwifuza kubi, yagura imodoka utari wayibona kuko agutanze, bikazana kwifuza kw'ishari. Ukavuga ngo uyu munsi wa none ngiye kumusengera imuhirike. Noneho waza umuntu utese ku muntu waguze imodoka, wowe wifuza iki? Umwe ashobora kuvuga ati nifuza nanje kunyura mu nzira yanyuzemo ngo nyibone. Uravuga ngo ngewe nshaka gusenga Imana ngo imuhirike twembi tuzibure. Byose ni ukwifuza. Igitabo cyo kuva igice cyaho cya 20 umurongo wa 17 haravuga ngo ntukifuze inzu ya mugenzi wawe, ntukifuze umugore wa mugenzi wawe, ntukifuze umugaragu wa mugenzi wawe, ntukifuze umuja wa mugenzi wawe, ntukifuze inka ya mugenzi wawe, ntukifuze indogobe ya mugenzi wawe. Ruvuga ngo cyangwa ikindi cyose cya mugenzi wawe. Ntukifuze inzu ya mugenzi wawe, ntukifuze umugore wa mugenzi waje, cyangwa umugaragu we, cyangwa umuja we, cyangwa inka ye, cyangwa indogobe ye, cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe. Aho nukuvuga ngo iyo ucifuje mu buryo by'inzira y'ishaka, ni mu buryo positive, ni byiza cyane, bifasha n'abandi. Ukamwigana inzira yanyuzemo kugira ngo azakigereho. Ariko iyo uvuze ngo icyampa kigasenyuka kagihomba nanje nkagihomba, biba bibaye ishari. Kwifuza rero tugomba kugira kwifuza kwiza nk'abera b'Imana kubumbiye mu kintu cyitwa ishaka. Nico cari icyaha cya 33 cyitwa kwifuza. Ubu rero tugiye kuganira ku cyaha cya 34. Nico turaganiraho. Icyo cyaha rero bakita gukina ku mubyimba. Gukina ku mubyimba. Usomye mu Baroma igice cyaho cya 1 umurongo waho wa 29 hari urutonde rw'ibyaha bikurikiranye no gukina ku mubyimba. Haravuga ngo kurarikira, igomwa, intonganya, ubwicanyi, ubugambanyi, gusebaniriza mu byongorerano no gukina ku mubyimba. Turaganira uyu munsi wa none cya 34 no gukina ku mubyimba. Ica 34. Pastor, ese umuvyimba niki? Umuvyimba ni physics, n'ubwago ni ikintu ushobora gukoraho. Icyari cyo ushobora gukoraho. Umubyimba, itafari ni umubyimba, umubiri w'umuntu ni umubyimba, urusengero rwubatse ni umubyimba.
hari urusengero rwo mu mutima mu buryo bw'umwuka, ariko urwubatse ni umubyimba, urugi wakoraho ni umubyimba, ni kamera turi imbere yayo ni umubyimba, ni ikintu cyose wakoraho cyitwa physics ni umubyimba. Pase twabonye ko ibyaha ducira inshuti yo gukina ku mubyimba mu byaha niki? Buri cyaha kigira inshuti, nico bigiye gusa. Icyaha cyo gukina ku mubyimba gifite ibyaha bibiri bija gusa, gushinyagurira abandi cyangwa gukobana. Warakibonye, ariko hariho gushinyagurira abandi no gukobana ni ibyaha bija kwegerana no gukina ku mubyimba. Bija kwegerana no gukina ku mubyimba, izo ni inshuti. Ubanga umuntu ushinyagurira abandi, umuntu ukobana, umuntu ukina ku mubyimba, abo bantu baja gusa. Nubwo mu sano bitandukanye hakantu gato ariko bija gusa, ni inshuti. Gushinyagurira abandi, gukobana, gukina ku mubyimba ni ibyaha, ni inshuti. Pastor akoze. Pastor, ni gute umuntu yakina uwundi ku mubyimba? Umuntu yakina umuntu undi ku mubyimba muri ubu buryo. Umuntu akaba yari afite abana ukamenya ko bapfuye, wamara ukamubwira ngo kurusha abana, kandi ufite amakuru kwabe ari uko bapfuye utamurushaga. Umuntu ashobora kuba afite ubutunzi bw'inka, inka bakazinyaga ukabimenya, wamara ukamubwira ngo nkurusha inka, kandi wari uzi kwize bazisahuye ariko utaramurushaga, ubu uri kumukina ku mubyimba. Mbese umuntu ashobora kuba arwaye ari muri hopitali amazemo icyumweru cyangwa amazemo amezi 2 cyangwa umwaka, wamara guhaguruka ukambara neza ukaja mu bitaro ukavuga ngo ndaje rero haguruka turwane, uzi ko atabasha guhaguruka, urabizi, ariko uramubwiye ngo haguruka turwane, ubwo uri kumukina ku mubyimba. Ngo uri kumusaba ngo muringanize cyangwa se muhige icyo adafite, nibyo bita kumukina ku mubyimba. Umuntu bamwirukanye ku kazi, ukaza ukamubwira ngo kurusha amafaranga, kandi cyamuheshaga amafaranga ari ka kazi, kandi ari nare we wakamwirukanishije, uri kumukina ku mubyimba. Ku muntu wirukanye ku kazi nta mafaranga yahiga n'abandi, umuntu wapfushije abana ntarahiga n'abandi abana, umuntu banyaze inka ntarongera guhiga abandi inka. Nukuvuga ngo ariko undi akaza agaturika iruhande akaza avuga ngo kurusha abana, cyangwa se duhiga abana, duhige inka, duhige amafaranga, kuko uzi ko nta bushobozi afite, atagira ubwinyagamburiro. Tihaguruka turwane, uzi ko arwaye imyaka 2 ari ku buriri kuri hopitali, ubwo ico gihe nibwo buryo byita gukina umuntu ku mubyimba. Uri gushaka ngo muhige icyo adafite kandi uzi ko atagifite. Urakoze cyane. Pase, nizihe ngero ziboneka muri Bibiliya z'abantu bakinya abandi ku mubyimba? Ingero zizirondoreka ni nyinshi. Hari uwitwa Eliya yakennye ku mubyimba abahanuzi 450 ba Bayali n'abahanuzi 400 ba Astarite. Abami ba mbere igice cyaho ni icya 18 umurongo wa 27 bahiga, ndetse yanarabatemaguye ariko barahiga. None akababwira ngo muhamagara Imana yanyu, ku murongo wa 27 hari iri kwiyumvira, muhamagara Imana yanyu, hari yazindutse iragaruka, muhamagara Imana yanyu, hari harahiganye iragaruka, muhamagara Imana yanyu, ahari rasinziriye irakanguka. Ibyo Eliya yarazi ko itazindutse, yarazi ko itasinziriye, yarazi ko ntaho yaganye kwitanabaho. Kuko muri Zaburi 115 umurongo wa 4 n'uwa kugeza kwa 8 haravuga ngo nubwo barimo ibishushanyo bibajwe bakabiha amatwi n'amaso, bakabiha umunwa, ndetse bakabiha n'umunwa n'amaboko n'amaguru, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo bigira amatwi ariko ntibyumva, bikagira umunwa ariko ntibivuge, bikagira amazuru ariko ntibyinukirize, bikagira amaboko ariko ntibikabakabe, bikagira ibirenge ariko ntibigende. Ubwo nukuvuga ngo izo ngingo z'umubiri bashira ku kigirwamana cyari cyo cyose ntabwo zikora nkizisanzwe zikora cyangwa se nk'uko Imana ikora. Nuvuga ngo barakirema, bakagishushanya, bakagira ishusho y'umuntu, bakagishiraho amaso, bakagishiraho amatwi, bakagishiraho izuru, bakagishiraho umunwa, bakagishiraho amaboko, bakagishiraho amaguru, ariko bakavuga ngo kigira amaso ntikirebe, cyagira amatwi nticumbe, cyagira izuru ntikinukire, cyagira umunwa ntikivuge, cyagira amaboko ntigikabakabe, cyagira amaguru ntikigende. Eliya yarabizi, ariko hangara akabwira abahanuzi 450 n'abari 400 ngo duhige turebe Imana irasubirisha umuriro. Bahamagaye barikabakaba bakora iyo bwabagaravuga toya muri guhamagara nabi, muhamagare cyane, we ndiri kwiyumvira, azi ko itumva.
muhamagare cyane harahiganye ntaho yaganye, muhamagare cyane irasinziriwe irakanguka, kandi aziko idahumeka, aziko ari ishusho gusa idakora. Muhamagare cyane wenda hari yazindutse niva mu rugendo muravugana nayo, yarabashinyaguriye buriya Eliya. Abami ba mbere igice cya 18 umurongo wa 27 yarabashinyaguriye muri Bibiliya. Undi muntu bashinyaguriye muri Bibiliya bikarenga urugero ni Yesu. Matayo igice cyaho cya 27 umurongo wa 39 kugeza 44, na Mariko igice cyaho ni cya 15 umurongo wa 29 kugeza 32, na Luka igice cya 23 umurongo wa 35 kugeza 38. Baramushinyaguriye Yesu ku musaraba, baravuga ngo ni umwana w'Imana da, ngaho niyikure hari. Baravuga ngo ni umwana w'Imana da, nikaye ngo ni n'umwami w'Abayuda, ngaho si uwo mwami w'Abayuda ronerwa kwikura ku musaraba ninde? Ngaho ngo ngo ni Kristo watoranijwe n'Imana, ngaho nahikure. Undi abaraje aravuga ngo ntavuga ngo yasenya urusengero akarwubaka mu minsi 3, ngaho si niyikure ku musaraba. Tumenye no kwico yavugaga yasenya urusengero akarwubaka mu minsi 3 byashoboka. Bari bazi ko ari ku musaraba, bari bazi ko atahikura, ariko bakamusaba. Ndetse 27 Matayo umurongo wa 29 haravuga ngo abandi baraza bari kumwe n'abatambyi bakubita rusaku ngo rusaku umwana w'Imana na amahoro. Ariko usomye Matayo 26 umurongo wa 68 na Luka 22 umurongo wa 64, bamukubise ibipfunsi, bamukubita inshi, bamucira amacandwe. Noneho baramubaza ngo umwami w'Abayuda fora ugukubise. Ntashoboye kwinyagambura, ntari kuva aho ari, arabambwe, ariko baramukubise baravuga ngo fora. Nubango bari kumushinyagurira, ariko nukumukina ku mubyimba, kubera hariya yarari ntawe yarashoboye kuhikura umwana w'Imana. Ariko noneho kwari ukumukina ku mubyimba kuko yigeze abarusha imbaraga. Noneho muri ako gahe bakaba bari bamurushije, amaze kwicisha bugufi akagira ishusho y'umuntu, akambara akamero k'umugaragu w'imbata, yagize noneho yambaye umubiri wose ararira, arataka, arasonza, arababara. Noneho cagiye muri ako kanya gato ko kwicisha bugufi no kugira akamero k'umugaragu w'imbata, abantu baramuruta. Noneho nibwo bamubwira ngo ngahikuraho, kuko yarari gusoza umugambi w'Imana, ariko baramushinyagurira muri ako gahe agezemo. Yabarushaga imbaraga, ariko aho bageze bamurushije imbaraga baramushinyaguriye. Kwa kumushinyagurira rero nukumukina ku mubyimba, kuko bazi ko ataravara ku musaraba ngo arwane nabo, ariko yezi ko ari gusoza ubushake bwaza. Ariko bamushinyagurira ntabwo bari bazi ko ari Imana yigize umuntu, ntabwo bari bazi ko azagarukana ka kamero cy'Imana yahoranye, kugira ngo amavi yose arayo mu ijuru, arayo mu isi, arayo munsi y'isi amupfukamire, kandi iminwa yose ihimbaze ko Yesu Kristo yongeye kuba Uwiteka. Aho ntaho bari bahaze, bari bagarukiye gusa ku bumuntu bwa Kristo. Arabambwe ntiyashobora kuhikura, baramukubise batifora, baravuga ati hikure, kuko atarahikura muri ako gahe. Ubwo bamukina ku mubyimba. Hari undi muntu wakinnye ku mubyimba. Aha buryo umuntu ari umwami akabwira umuturage ngo tugurane, abari kumukina ku mubyimba, kuko ku mwami ntabwo ibisubizo ari bibiri, ni kimwe cyangwa ugapfa. Ntabwo Nabote yari kuvuga ngo danze. Abami ba mbere igice cya 21 umurongo wa 1, ubwo Ahabu yavugaga ngo rura ruzabibi rwawe ruri hafi yiwanje, nshaka kururema mu ruhamo rwo guteramo imboga. Umwami rero uri kwiyenza, umwami ntabwo yarabuze abantu bamugiye muri imboga oya. None aramubesha ngo mfite uruzabibu rwiza kuruta urwawe, ndakuguranira. Kuki si we yararwanze? Ntabwo Nabote yari afite amahitamo yo kuvuga ngo sindagurana n'umwami, ariko umwami yarazi ko Nabote atagira amahitamo, amukina ku mubyimba ngo tugurane. None se yari gushaka kugira ngo arebe ko Nabote aravuga ngo ya, kandi kuvuga ngo ya ari ugupfa. Nuko umukina ku mubyimba. Umwami akubajije ngo tugurane, umwami se akubwiye ngo imuka, wavuga ngo ya? Uretse no kugurana ngo aguhe nawe umuhe, akubwiye ngo imuka ntacujanye, ari umwami wakwanga. Ariko yamukinnye ku mubyimba, bibabaje cyane. Uwo muntu rero ubabaje akamukina ku mubyimba, akamusaba imbaraga adafite, kandi akamuzimusaba zo guhangana nawe.
nko nawe yatekereje ko Nabote bangana bashobora kuja mu giciro, umwe akavuga ngo ya undi ngo yego, kandi Ahabu yarazi ko Nabote ataraja mu giciro kuko ntabwo ari muri ubwo bushobozi, ariko Ahabu afite umubyimba nyine wo gukora ibyo ashaka kuri Nabote, amukina ku mubyimba, aramushinyagurira, n'umukobanyi, mfite uruzabibu rwiza ruruturwo, none ko ari rwiza rukaba ruruturwo uri kurwangira iki? Ari kumukina ku mubyimba. Eliya rero yakiniye abahanuzi ba Bayali ku mubyimba n'abasitarite. Yesu bamukinnye ku mubyimba mu gihe cyo kubambwa, bati yaravuze ngo azasenya urusengero rwubake mu minsi 3. Uwo muntu ufite imbaraga zingana yananirwa kwikura ku musaraba, baramushinyagurira. Abo bantu rero bashinyagura batyo, bagashinyagurira abadashoboye kubasubiza n'abatagira amahitamo, nibyo bita gukina ku mubyimba. Maze iminsi mu bitaro, ariko umuntu araje aravuze ati ansanze ku gitanda, haguruka rero turwane kuko twigeze duhiga, kandi abinsabye abizi ko ntarabasha guhaguruka. Nibyo bita gukina ku mubyimba. Ni icyaha cya 34 mu byaha 320 tugezeho. Ni icyaha naco ni kibi cyane, nubwo ibyaha ari kimwe imbere y'Imana, ariko gushinyagurira umuntu agihumeka nawe ukiriho nakaga gakomeye. Pastor akoze. Pastor, ni gute Imana ishobora gukina abantu ku muvyimba? Mu Migani igice cya 25-26 haravuga ngo narabahamagaye muraninira, nabaramburiye amaboko ntimwabyitaho, nanje nzabakina ku mubyimba mwagize ibyago, nzabaseka ibyo mwatinyaga bibagezeho. Nubanga Imana yo ntikina ku mubyimba nk'abantu, ahubwo Imana igize ibyigusaba ukabyanga, hakaza ingaruka yo kubyanga kwawe, irirengagiza. Uko kwirengagiza kw'Imana gutabara nibyo yita gukina ku mubyimba. Jambo ry'Imana ravuga ngo narambuye amaboko mbahenda ntimwabyitaho, narabahamagaye muraninira, nanje igihe kirageze, akaga karageze, nzabakina ku mubyimba mwagize ibyago, kandi nzabaseka ibyo mwatinyaga byose bibagezeho, kuko mwinangiye umutima. Ubundi hariya mu Migani igice cya 26 rya jambo gukina ku mubyimba na hara mu Baroma birasa. Gukina ku mubyimba, ko navuze ko gukina ku mubyimba riri ku rutonde rumwe no gusebaniriza mu byongorerano n'ubwicanyi n'intonganya ndetse no kurarikira n'igomwa biri hariya hamwe mu Baroma igice cya 29. Imana rero igukina ku mubyimba iyo igize ibyigutegeka ukabyanga, kubyanga kwawe bizana ingaruka. None Imana nayo ikavuga ngo ndaguseka. Ubu Imana ntiseka abantu, ahubwo icyo Imana ishaka no kugira ngo abantu bumvire noneho bakire. Ariko iyo banze kumvira bagahura n'ingaruka yo kuganda kwabo no kwinangira kwabo, nibyo bita gukina ku mubyimba. Nanje muzantakambira nziyumvirira, muzampamagara nzaceceka, nzabakina ku mubyimba ibyo mwatinyaga bibagezeho, nanje muzampamagara nzaceceka. Muri Yesaya igice cya 12 harabanga ubwo mwazaga kunshengerera, Imana iri kubwira Abayuda, ninde wababwiye ngo muze kundi batira urugo? Amaturo ya buri gihe ndayarambiwe, n'ibitambo by'amaraso byanyu simbyitayeho, ndetse nimusenga amasengesho menshi mukiyiriza ubusa mukarara mu butayu, sinzabumvira kuko ibiganza byanyu byuzuye amaraso. Kandi ya buryo Imana avuga ngo nimumpamagara nanjye nzabima amaso, nimutege ibiganza sinzabumvira, nimusenga amasengesho menshi ntabwo azangeraho kuko ibiganza byanyu mw'Abayuda mwe bisa n'ibyuzuye amaraso. None iyo muhangaye mutanyumvira mukaza kunshengerera, ijambo ry'Imana avuga ngo ninde wababwiye ngo muze kundi batira urugo? Amasengesho y'urudaca, ibitambo bya buri munsi ndetse n'imboneko z'ukwezi mwubahiriza iminsi mikuru byanyu ntabwo mbyitayeho. Ico gihe rero nimutege ibiganza nzabima amaso, nimumpamagara nanje nzabaninira kuko nanje nabahamagaye mukaninira, ibiganza byanyu bisa n'ibyuzuye amaraso. Imana gushinyagura kwayo, gukira ku mubyimba kwayo ntabwo ari ukugira nabi, ahubwo nukukurekera mu ngaruka z'ibyo wakoze ubwawe witeguriye. Umutego wateze ukakubashukana,
ari wewe ubwawo wawuteze, kuko Imana yaraguhamagaye uranga, none nawe ugiye guhamagara Imana ntizabyitaho, nayo igiye kugukina ku mubyimba ibyo watinyaga bikugezeho, kuko biturutse mu ngaruka z'ibyo wakoze byawe. Niko Imana ikina ku mubyimba, iragutegeka ntiwumvire, yasaba ngo mugendane ukanga, watabaza none uhamagaye ngo igutabare nayo ntikubone. Hariya muri Amosi igice cya 3 umurongo wa 2 haravuga ngo abantu babiri bagendana batasezeranye, kuko haravuga ngo nimwe natoranije mu mahanga yose, mu moko yose, nizo mpamvu kuko ari mwe natoranije nzabahanira ibibi byanyu byose. Abantu babiri bazagendana batasezeranye. Ku murongo wa 7 bavuga ngo nukuri Uwiteka Imana ntibasha kugira icyo ikora mu bantu itabashe kunyura ku bagaragu bayo babahanuza ibishwe byayo, kubamenyesha ibishwe byayo. Ngo iyo Imana ihamaga abantu bakanga, nabo bagera mu kaga batakamba ntibiteho. Niko byagenze Ezekiyeli yerekwa amagufa yumye, Ezekiyeli 37. Ngo abisira abayuda bajyanye mu bunyage bw'i Babuloni, bajanywe mu bunyage bw'i Babuloni igihe cy'umwami Nebukadinezari. Bagezeyo bategereza gutabarwa kuva ku Uwiteka, ariko ntibatekereza icyabajanyeyo. Icyabajanyeyo nuko bari baramije ibigirwamana, bagasenga ibishushanyo bibajwe. Ingoma ya 2 ibice 36 umurongo waho wa 14. Baranyagwa barajanwa mu gihe cy'umwami Sedekiya bose. Ariko none igihe cya Ezekiyeli cyari ikiciro cya 2 cy'abatambyi, bageze mu kibaya cy'Ikebari bakambika amahema yabo, batangira gufata inanga zabo, baririmbira Uwiteka mu maganya yabo. Ariko ikintu cyari kiri ku mitima yabo, baravuga ngo two turi ubwoko bwatoranijwe, ni gute Imana yaturekera mu kaga kangana gatya? None Imana ntabwo ikitwitaho, ubwo ikitatwitaho natwe turashoka ibigirwamana, kuko ari byo bisubiza vuba. Uko itatubonye mu kaga ntizatubona no mu bibi byacu, kwari ukwibesha. Imana mu kaga ibiri kukureba, niyo icecetse ibiri kureba. Noneho iyo ukoze ibyaha kubera kaga nabwo ibiri kureba. Icyo gihe batakaga Imana yararebaga, icyatumye yemera ko bajyarwa yarabirebaga. Ntabwo Nebukadinezari yaze kubashikira Imana itamureba, kandi Imana yari yamutoranije muri Yeremiya 25 umurongo wa 9 ko ari umugaragu wayo. Yeremiya 27 umurongo wa 6 Imana ivuga ko yamutoranije kubera abaye umugaragu wayo, kugira ngo aze amuhere ikinyabupfura abayuda amaze kubanyaga. Imana yarabirebaga. Bagera mu gihugu cy'Ikebari Babuloni, Imana yararebaga. Babanika inanga zabo, Imana yararebaga. Batakambira Uwiteka ngo bakure mu kaga, Imana yararebaga. Imana iceceka, yanacecetse ireba. Ariko bakibwira ngo ni ubwoko bw'Imana, ntabwo Imana izabuhana mu maboko y'ababi, ngo none izabakurayo. Bagendera ku buhanuzi bwa Hananiya ngo ni imyaka 2, ariko imyaka Yeremiya hano yuko ari 70. Yeremiya 25 umurongo wa 11 irinda kugera bari mu kaga, bari mu makuba, kugira ngo rya jambo risohore ngo nabaramburiye amaboko ntimwabyitaho, ndarabahamagaye muraninira, nanje nzabakina ku mubyimba mwagize ibyago. Barahamagara gikareba igaceceka. Uko guceceka kw'Imana abantu bari mu kaga babyita gukina ku mubyimba, kuko iby'Imana abahitishiyemo banze kubyakira. Nuko abayuda bahuye n'akaga, ntibamenya ko ari ugukinwa ku mubyimba, kuko bagira ngo n'ubwoko bwatoranijwe ngo bite ku byaha bakoreye Uwiteka kugira ngo ibate mu maboko y'abanyamahanga, ahubwo batekereza gutabarwa gutebutse biranga. Niko gukina ku mubyimba. Pastor urakoze. Pastor, twagira inama ki abantu bakina abandi ku mubyimba? Twababwira ngo bihane. Umuntu wese ukina ku mubyimba mugenzi we yihane, kuko hari umugani, ni umugani mpuzamahanga ngo Imana iratiza ntitanga. Imana iratiza ntitanga kuri buri muntu wese. Hari umugani w'abakongomani bacaga bavuga ngo lelo yayo lobi ya moninga biso nyoso tozorera moto na moto mpona kozoa musala yakoreye sabana naye. Nukuvuga ngo twese turi mu maganya, twese turarira, twese turashakisha ikitubeshaho. Nta muntu rero uvuga ngo nta campungabanya, kandi ibyo dufite byose ni iby'Uwiteka. Nizo mpamvu uyu munsi ni wowe, ejo nundi. Urakora
urakomeye none ejo hazakomera undi, umwana wawe arakomeye none ejo hazakomera umwana wundi. Ni ukuvuga ngo Imana iratiza ntitanga. Niyo nama twagira abantu bakina ku mubyimba bagenzi wabo. Urabyibushe none ejo uzaba unanutse, uri muzima none ejo uzaba urwaye, wa wundi wari urwaye azaba yakize. Nguko ni uruhererekanye, ariko mwirinde bene data muri Kristo Yesu gukina ku mubyimba bagenzi banyu. Nta utagera mu kaga, nta n'utagera mu mahoro, kuko byose ntabwo tubihejweho, turi mwisi. Ariko wirinde nubwo wawe uri mu bihe byiza gushinyagurira bagenzi bawe ngo bakine ku mubyimba. Ubereke imbaraga nabo bigeze kugira ariko batagifite. Pastor, reka tukushimire tukubwire ngo Imana iguhe umugisha. Reka dushimire nawe warubanye natwe muri kiganiro, tukubwire ngo Imana iguhe umugisha. Reka dushimire uzufata umwanya ukadusengera. Reka dushimire uzufata umwanya ugafata ibiganiro byacu ukabihereza inshuti yawe cyangwa inshuti zawe. Imana nawe iguhe umugisha. Pastor, sinzi ikindi ko ari ikindi twakongeraho. Murakoze abatugana kuri channel ya Gusenga Everyday. Imana iduhana umugisha bari mu mahanga yose mu migabane itandukanye badukunda, bakadufasha no gusangiza ibiganiro bagenzi babo bakabibona. Imana iduhana umugisha. Kuri channel ya Gusenga Everyday ni 078 669 669 078 669 kuri channel ya Gusenga Everyday. Murakoze, Imana iduhana umugisha. Mana ndagushimiye ndaguhimbaje data wa twese uri mu ijuru, ugize neza kutwemera akagahe gato mu bihe by'uburwayi, ariko twemera kugira ngo dufutuze akanwa kacu duhimbaza izina ryawe. Izina ryawe rikomeye, izina ryawe risumba amazina yose. Twamamaza ishimwe ry'yaduhamagaye ikadukura mu mwijima, kugira ngo natwe dufashe abari mu mwijima nabo bagire mu muco wawe itanga. Urakoze kugutumwa bwiza abo bugeraho uyu munsi wa none bubakomeze, kandi bubaha imbaraga zo kugira ibyiringiro byo kuzakubona ugaruka mu bwiza bwawe. Tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Amen. Murakoze, reka tubabwire ingano nawe utaha. Shalom shalom shalom.